Bene data bavandimwe kandi inshuti zanjye baramukije mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Ndasaba ngo mukomeze kwihanganira ibihe bitoroshye turimo, ibihe twashyizwemo na coronavirusi. Ndahamya ko Imana irimo kudufasha kubihagararamo kigabo. Ndi Pasitoro Kayijuka Emmanuel, umupastori mu kiruhuko cy'izabukuru kuri Katedrali Ubutatu Bwera i Kibagabaga. Dusenge. Mana Data, turagushimira ko muri Yesu dushobora kugira ubuzima bwuzuye. Tubabarira igihe cyose twagiye dukoresha nawe ubuzima waduhaye. Dufashe ubu kugira ngo ibyo tugiye kwiga bitume tubushyira ku murongo wowe ushaka kuwujyaho. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Bene data nshuti kandi bavandimwe, ngize umugisha wo kuganira namwe kuri iri somo rya 39 rigira riti ringaniza intego z'ubuzima bwawe. Iyi ntego iboneka mu gitabo Ubuzima bufite intego cyanditswe na Pastor Rick Warren, igitabo turimo gukurikiza muri iyi minsi yo gusenga no kwiriza ubusa. Iri ni isomo ribanziriza irya nyuma kuri 40 ateganijwe. Ku bagize umugisha wo gukurikirana amasomo yose, dukwiye gushima Imana kubw'inyigisho nziza twagiye tubona. Bityo rero dutangire kwikorera igenzura evaluation, igenzura rishingiye ku byo twagiye twunguka muri aya masomo yose. Izo nyigisho zose ziruzuzanya kandi zikora ku buzima bwacu bwa buri munsi. Nk'uko biri mu gitabo Ubuzima bufite intego, intego eshanu Rick Warren yavugamo zibanzirizwa n'inyigisho ikomeye kandi yibanze ivuga ngo iyi si nyibereyemo iki? Ni ikibazo gikomeye kandi buri muntu wese aba agomba kwisubiza. Tugomba kumenya tudashidikanya ko Imana ariyo igomba kuba iya mbere mu buzima bwacu. Tugomba kumenya ko tutari impanuka kuri iyi si kuko twaremwe n'Imana. Ubuzima bwacu bugomba kugengwa n'Imana yabuduhaye. Twaremewe kubaho iteka ryose. Tugomba kubona ubuzima bwacu uko Imana ibubona. Ubuzima bwacu ni icumbi ry'igihe gito kandi ikintu cyose kigira imvano, kandi imvano ya buri kintu ni Imana. Dusome imirongo ya Bibiliya idufasha kuri iki kiganiro. Abefeso igice cya 5 umurongo wa 15, Pawulo aravuga ati mubeho ubuzima bwanyu nk'abantu bashyira mu gaciro, mwe kubaho nk'abatazi agaciro k'ubuzima, ahubwo mubeho nk'abazi icyo ubuzima icyo ari cyo. Petero urwandiko rwa 2 igice cya 3 umurongo wa 17, Petero aravuga ati ntimureke ingeso mbi z'abanyabyaha zibakururira mu nzira iyobye ngo bibateshe gushikama kwanyu. Kugira ngo tube abantu tuzi ibyo tubereyeho kuri iyi si, abantu bashyira mu gaciro, abantu tuzi agaciro k'ubuzima bwacu, kandi abantu dushobora kwirinda ku buryo tudakururwa n'ingeso mbi z'abanyabyaha, ahubwo tugakomeza gushikama. Hari ibyo tugomba kwiga bijyana n'uko tugomba kwitwara mu mibereho yacu. Hari ingero ebyiri z'ubuzima dukwiye kwigiraho. Urugero rwa mbere ni urugero rw'umukino mpuzamahanga witwa pentatoro, ugizwe n'imikino 5 ariyo kurashisha imbunda y'amasotera, kurwanisha inkota, gusiganwa ku ifarashi, kwiruka no koga. Ntabwo ushobora gutsinda igihe cyose utatsinze buri mukino wose. Uwukina yitegura neza buri mukino, atavuga ngo reka nihitiremo umukino unejeje kuruta indi, maze kandi ne kwita ku wundi. Iyo utsinzwe n'umwe gusa nta gihembo ubona. Urugero rwa kabiri ni ukwirinda kwandura coronavirusi. Batanze amabwiriza tugomba gukurikiza yose ashingiye ku kwirinda gukora aho iyo virusi yafashe. Ayo ni ugukaraba neza ukoresheje isabune cyangwa umuti wica virusi, kwirinda kuramukanya duhana ibiganza, duhoberana cyangwa dusomana, guhana intera hagati yacu, kuguma mu rugo, kwirinda kujya ahantu hari abantu benshi, kwirinda ingendo zitari ngombwa. Ukoze bimwe byinshi ariko ukirengagiza ibwirizwa rimwe, maze ugakora aho virusi yafashe, byanze bikunze urarwara. Muri iki gihe turimo kuringaniza imyitwarire yacu ku buryo tudakora aho virusi iri. Ikibazo
kuhamenya ntibyoroshye, ariyo mpamvu tugomba kwitwararika cyane. Nk'uko abakina pentetoro bagomba kugenza, abirinda coronavirus bagomba nabo kwirinda. Tugomba kubahiriza intego zose z'ubuzima bwacu niba dushaka kuba abantu b'Imana koko, kandi tukaba n'abaturage beza b'igihugu cyacu. Izo ntego eshanu z'ubuzima bwacu zishingiye ku nshamake Yesu yavuze mu mahame abiri akomeye yigishije. Ihame rya mbere ni itegeko risumba ayandi. Ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose, n'ubugingo bwawe bwose, n'ubwenge bwawe bwose, n'imbaraga zawe zose. Tubibona muri Mariko igice cya 12 umurongo wa 30. Ihame rya kabiri ni inshingano iruta izindi. Nuko rero nimugende muhindure abo mu mahanga yose baba abigishwa banjye, babatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigishe kwitondera ibyo nabategetse byose, kandi ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Muri ayo mahame harimo intego eshanu z'Imana ku buzima bwacu, arizo: intego ya mbere, ukundishe Imana umutima wawe wose. Waremewe gushimisha Imana. Intego y'ubuzima bwawe rero ni ugukunda Imana mu buryo bwo kuyiramya. Intego ya kabiri, ukunde mugenzi wawe nkawe ubwawe. Waremewe gukorera abandi, niyo mpamvu intego y'ubuzima bwawe ari ugukunda abandi, ukabigaragaza mu mirimo y'urukundo. Intego ya gatatu, mugende muhindure abantu abigishwa. Waremewe gukwiza ubutumwa bwiza, niyo mpamvu indi ntego y'ubuzima bwawe ari ukujyana ubutumwa bw'Imana ukoresheje ivugabutumwa. Intego ya kane, mubabatize. Waremewe kuba urugingo rw'umuryango w'Imana, niyo mpamvu indi ntego y'ubuzima bwawe ari ukwifatanya n'itorero ry'Imana mugirana ubusabane. Intego ya gatanu, mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Waremewe guhinduka ugasa na Kristo, niyo mpamvu intego y'ubuzima bwawe ari ugukura kubw'inyigisho zikurera nk'umwigishwa. Niwitangira kumvira itegeko risumba ayandi, ugasohoza inshingano iruta izindi, uzahinduka umukristo uhamye. Ni ibiki twakora kugira ngo turinganize intego z'ubuzima bwacu? Hari ibintu bine Pastor Rick Warren adusaba ko twimenyerezamo. Ikintu cya mbere twimenyerezamo, kujya tubiganiraho n'inshuti dufatanya mu by'ubugingo. Ni ngombwa ko umuntu w'Imana agira mwene se bafatanya, bagahugurana, bagahumurizanya, kandi bagatyazanya, nk'uko tubibona mu Migani igice cya 27 umurongo wa 17, havuga ngo uko icyuma gityaza ikindi niko umuntu akaza mugenzi we. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana haravuga ngo uko icyuma gityazwa ku kindi ni nako umuntu yigishwa na mugenzi we. Ikintu cya kabiri twimenyerezamo, kugenzura kenshi aho tugeze mu by'ubugingo. Ijambo ry'Imana riravuga mu Bakorinto urwandiko rwa 2 igice cya 13 umurongo wa 5 ngo ngaho nimwisuzume ubwanyu mumenye yuko mukiri mu byo twizera kandi mwigerageze. Naho mu gitabo cy'amaganya ya Yeremiya igice cya 3 umurongo wa 40 hakavuga ngo dutekereze inzira zacu tuzigenzure, tubone kugarukira Uwiteka. Kwigenzura, kwisuzuma, kureba uko duhagaze, kumenya aho tugeze mu byo twiyemeje gukora, ni ikintu cy'ingenzi cyane. Abakristo tugomba guha umwanya ukomeye uku kwigenzura. Ikintu cya gatatu twimenyerezamo, kwandika muri agenda yacu uko tugenda dutera imbere. Uwitwa Donson Trotman yaravuze ati, ibitekerezo birasobanuka bikavangurwa iyo utangiye kubyandika. Imana yategetse Mose kwandika, kandi yandikishije n'abandi benshi, bituma ubu dufite Bibiliya. Ubuzima bwacu n'urugendo, kandi urugendo rwose rwagombye kugera aho rwandikwa. Ikintu cya kane twimenyerezamo, kugeza ku bandi ibyo twamenye. Bibiliya iravuga mu Migani igice cya 11 umurongo wa 25 ngo uhesha abandi umugisha nawe azawuhabwa mwinshi, abafasha abandi nabo bazafashwa. Twebwe twifuza guhabwa umugisha,
ariko tumenye ko umunyarwanda yaciye umugani ngo akebo kajya iwamugarura. None twakora iki nk'abakirisitu ba diyoseze ya Gasabo kugira ngo tugire ubuzima buringanijwe n'intego z'ubuzima bwacu? Icya mbere twakora ni gufatanya mu by'ubugingo. Pawulo yandikiriye Abaroma igice cya 8 umurongo 28 avuga ati, kandi tuzi ko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza, aribo bahamagaye nk'uko Imana yabigambiriye. Abantu ubu batangiye kwandika ibyiza dushobora kubonera muri iki cyorezo cya coronavirus. Ndasaba ko bongeraho ikintu cy'ingenzi ari cyo kwegerana kw'imiryango kwabayeho. Abamaze imyaka babana ariko baraburanye, coronavirus yabahaye igihe gihagije cyo kubana ndetse no kurushaho kumenyana. Hari abagabo n'abagore batigeze bagira ukwezi kwa buki, none coronavirus yarakubahaye. Icya kabiri twakora ni ukwisuzuma mu by'ubugingo. Twamaze kwiga byinshi muri iki gihe tumaze dusenga twirije ubusa. Twihe ingero zo kwisuzuma buri muntu ku giti cye cyangwa arebe undi bafatanya. Ingero z'ibibazo twajya twibaza buri gihe muri uko kwisuzuma ni nk'izi: mbese ndamya Imana koko nk'uko bikwiriye? Mbese nsabana n'abandi mu buryo bwiza? Mbese imico yanjye ihesha Imana icyubahiro kandi igahesha n'abandi amahoro? Mbese nitanga nte mu murimo w'Imana no mu yindi mirimo myiza nsabwa gukora? Mbese uruhare rwanjye mu murimo w'ivugabutumwa rumeze rute? Hari umwete n'ishyaka mbifitemo? Mbabazwa n'atarakizwa? Icya gatatu twakora ni ukugira ajenda y'ubuzima. Uyu si umuco wacu Abanyarwanda benshi kwandika ibigenda bitubaho. Cyakora ni umuco w'Imana kuko yandikishije ijambo ryayo kuva kera iturutse kuri Mose. Igihe kirageze ngo tuve mu magambo gusa, ahubwo dutere intambwe yo kwandika iby'Imana idukorera byose kugira ngo bizafashe bazadukurikira, ariko natwe tujye twiyibutsa intambwe Imana yagiye iduteza mu rugendo rwacu rwa Kristo. Tubisabe Imana ibidushoboze kandi birashoboka. Mose yarabishoboye, nta buryo bwinshi yari afite bwari bahari icyo gihe. Kuki twe tutakoresha n'uburyo bw'ikoranabuhanga dufite kugira ngo tubigireho? Twirinde ariko kuko hari igihe WhatsApp idukoresha amakosa yo kohereza gusa ibyo abandi batugezaho, rimwe na rimwe tuba tutasomye cyangwa tudasobanukiwe. Tuyikoreshe twibanda cyane cyane ku buhamya bw'Imana idukorera buri munsi. Icya kane twakora ni ukugeza ku bandi ibyo twamenye. Dufite intego nziza muri diyoseze ya Gasabo yo kwagura ikibanza cy'ihema ryacu. Dusome neza iyo ntego muri Yesaya igice cya 54 umurongo wa 2. Agura ikibanza cy'ihema, rega inyegamo zo mu mazu yawe zigireyo, ntugarukire hafi wungure imigozi yawe miremire, ushimangire impamvu zawe. Iyi ntego tuyihuze n'intego y'ubuzima twahawe na Rick Warren, dufatanye n'abandi kubaka ubwami bw'Imana. Aha niho nsaba rwose ko abakristo baharanira kuboneka mu matorero shingiro. Aho niho buri wese ashobora kubona umwanya uhagije, umwanya wisanzuye wo kuramya no gushima Imana ku byo igenda imukorera, kugaragarazanya urukundo mu busabane bw'abana b'Imana, guhugurana no guhumurizanya kugira ngo dukure tugambiriye kugera ku rugero rushyitse, gukora imirimo y'urukundo kandi tubwira abandi ubutumwa bwiza, kuko itorero shingiro rigomba gukingurira abaturanyi harimo n'abatarakizwa. Itorero shingiro ni umuyoboro mwiza wo kwagura ikibanza cy'ihema ryacu. Ni uburyo bwiza bwo kugeza ubutumwa bwiza mu baturanyi bacu. Niyo mpamvu Satani aburwanya cyane, ariko ntabwo tugomba kwemera ko ingeso mbi zimuturutseho zitubuza kuzuza inshingano yacu yo kuringaniza ubuzima bwacu nk'uko Umwami Yesu yabitwigishije mu ijambo rye. Ingingo yo kuzirikana: hahirwa abaringaniza intego zose z'ubuzima bwabo. Umurongo wo gufata mu mutwe: mubeho ubuzima bwanyu nk'abantu bashyira mu gaciro, mwe kubaho nk'abatazi agaciro k'ubuzima, ahubwo mubeho nk'abazi icyo ubuzima ari cyo. Abefeso igice cya 5 umurongo wa 15. Ikibazo cyo gutekerezaho: muri iriya mirimo ine twabonye, gufatanya n'abandi by'ubugingo, kwisuzuma mu by'ubugingo, kugira ajenda y'ubuzima
no kugeza ku bandi ibyo twamenye. Ni iyihe ngiye gutangira gukora kugira ngo ngume muri gahunda kandi ngo ndinganize ziriya ntego 5 z'Imana ku buzima bwanjye? Dusenga Imana. Mana Data, turagushima cyane ko waduhaye ubuzima bwuzuye. Dufashe kugira ngo tujye tubukoresha uburyo bwose buguhesha icyubahiro. Tukweretse abantu bose bumva ko kubaho batagufite ntacyo bitwaye, bishingikije ku butunzi, imbaraga, amashuri bize, amasambu n'ibindi bibarangaza, kugira ngo bahindukire bave mu bitekerezo bibi bakwizere. Natwe bakwizera turisabiye kugira ngo dushoboze kuvuga ijambo ryawe dushize amanga. Saye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Imana ibahe umugisha.